Oh yes, iyi ni inzu ya madamu nyakubahwa Jeannette Kagame, inzu iteye ubwoba rwose imaze kuzura kuri ubu ngubu mu mugi wa Kigali. Kugira ngo rwose nanjye ngutembereze ino nzu ndetse iteye mu buryo butangaje, ikaba ifite uburanga inyuma ndetse n'imbere, ndagira ngo ukandi subscribe anga kuna cyo TV show, ubundi nkomeze rwose ngugezo amakuru meza ndetse y'ibintu byagiye mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Kuri ubu ngubu rwose tugeze ku nzu ya madamu Jeannette Kagame, inzu rwose no detail ubwoba ndetse akaba ari inzu ifite design ndetse ikomeye cyane, kuko ni inzu na rwose uyirebera imbere zawe. Ndaje ngusobanura rwose nano ino nzu yuzuye ndetse n'ubwiza ino nzu ifite. Inzu imaze kuzura hari rwose mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro, niho ino nzu iri kubarizwa ndetse rwose n'umutekano ugize ino nzu. Ibyo byose ndaje mbikugezeho, na kindi ngusaba niba waba uri mushyashya kura subscribe anga kuna cyo TV show, ndetse niba usanzwe gukurikirana ibiganiro byacu ukaba utarakora subscribe, na none kura subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu ku kandi ibiganiro byiza ndetse n'amakuru meza abagize n'ubundi ari kugenda ari gucicika nanze bijya mu binyamakuru by'umwihariko kuba star ndetse n'abayobozi by'umwihariko, kugira ngo tubereke aho batandetse n'ibyo bakora iyo bageze mu rugo ndetse n'ahantu bajyama ndetse rwose n'ahantu bicara ndetse n'ahantu bakorera ibiganiro. Ubu ngubu nibyo bindi tugiye kuganira anga kuna cyo TV show by'umwihariko munyakubahwa madamu Jeannette Kagame. Tugiye guhera rero anga ino nzu ibintu bya mbere ifite icyumba cy'uruganiriro, uko kibona aho ngaho imbere. Iyi ngiyi ni inzu iberamo rwose inama zigiye zitandukanye, by'umwihariko inama n'ubundi z'abakuru baba baturutse hirya no hino ndetse baje gusura madamu Jeannette Kagame. Ndetse ibyo n'ubundi akaba ari ibintu bamaze kugenda bashimangira, bavuga ko ino nzu ari inzu nziza ituma n'ubundi abamusuye bavuga ko aba mu nzu nziza, kubera ko ari inzu nyine ifite uburyo iteyemo, ku buryo abantu nyine bagezemo n'intebe zirimo uburyo bicara bavuga ati kabisa iyi ni inzu nziza. Aho rero ni mu cyumba cy'uruganiriro, tukagera muri salomanji. Salomanji rero ifite ndetse rwose ifite salomanji nziza cyane, kuko byonyine by'umwihariko na salo y'ino nzu uri kubibona ko ni inzu nziza ifite rwose intebe nziza, kuko biri kuvugwa ko izi ntebe zishobora kuba zarahagaze amafaranga ndetse akayabo ka miliyoni icumi zose, kuko ni intebe ziforomye mu buryo bwa matera, zira ziba zimeze nk'ipamba kuba zizi nyine mpamo zizi. Ndetse rwose ino nzu ni inzu nakubwira ngo yatunguye abantu benshi, nyine ntabwo isanzwe kuko ni inzu nziza cyane iteye amabengeza, ndetse n'ibikorwa birimo byakomeje kugenda bitangaza abantu benshi cyane, kuko none byageze ku ntebe bakimara kuvuga amafaranga ashobora kuba yaraguze izi ntebe. Abantu bose baratinya, kuko byaje kugaragara ko ashobora kuba haba harimo ikibanza cy'umuntu, none bikaba biri ku ntebe gusa. Noneho rero tugiye kugera ku buriri. Uburiri bwo noneho bwateye abantu ubwoba, kuko byavuzwe ko iki gitanda ari libuyu, kandi iki gitanda kikaba cyarakoreshejwe hanze, ndetse bikaba biri kuvugwa ko libuyu iki gitanda gishobora kuba byarahagaze nyine hamwe n'amashuka byose, kuko ibi ngibi bikuvuga ko amashuka ashobora kuba yaraturutse mu Bushinwa, kuko niho n'ubundi hakomeza kugenda hararangwa ibintu bigiye bitandukanye by'umwihariko ibikorwa nk'ibi. Rero bikuvuga ko igitanda gishobora kuba cyaramutwaye miliyoni zirindwi z'amafaranga y'u Rwanda. Bikavugwa ko rero noneho tugeze ku nzu ubwayo ndetse n'uburanga ifite inyuma, kuko ino design biri kuvugwa ko ari design nete ndetse rwose y'Abashinwa, ndetse ari nk'ishimwe bamuhaye kubera ibikorwa akomeje kugenda n'ubundi arakorera igihugu cye, ndetse ko n'izina bahise bamubatiza bamwise mama. Bamwise mama w'igihugu kubera ko yakomeje kugenda aba hafi umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse nabo rwose kugira ngo bamwubakire iyi plan ndetse itazabunwa n'undi muntu uwo ari we wese, n'undi no kugira ngo bamwiture ndetse ineza, ndetse bamwishimire neza, ndetse bamwereke ko iyi rwose ino nzu iri imwe mu nzu nyine za mbere kuri ubu ngubu zatwaye nyine akayabo k'amafaranga y'u Rwanda, kuko ni inzu ifite uburanga butangaje. Ni inzu ngira ngo rwose
nkubwire kuko inunzu byaje kugaragara ko ifite na biyande ndetse ifite na piscine usibye kwa hose nyine ntabwo abasha kubahagira na urabizi nyine inzu y'umudamu wa nyakubahwa president Paul Kagame ntabwo nyine apfa kuyikabakaba hose ngo ndetse ugere hose ndetse ubu ngubu na amafoto nyine nayo nuko babashobora kuba yafotoye bakayashyira kunuze kugira ngo nyine mwe mwareba ubwiza ndetse babafute ibice by'ingenzi bigize ino nzu. Murabona ko ku gice cy'imbere ni inzu nziza ifite uburanga gusa ino nzu nubwo tutaragira ku giciro ndaje tukigereho mu kanya rwo ndi kugira amanze ngusobanurire ubwiza bw'ino nzu ndaje ngugezeho igiciro iyi nzu cy'amafaranga yahagaze y'amanyarwanda ndetse urahita wumva ko kabisa ino nzu atari inzu zo gukinishwa ndetse nkwereke n'ubudahangarwa ino nzu ifite kuko iyo myenge uri kureba ngaho imbere ntabwo ari imyenge isanzwe tagira ngo wenda impamvu bari kuvuga ngo bamwubake ino design ngo ni inzu iranga isanzwe inzu ubwayo uyibare nk'igisaso cyaso uyibare nk'intwaro kuko ubwayo ni intwaro ibyo ngibyo uze kubibara kuko nubundi ino nzu biri kuvugwa ko yaje kuba nubundi yamuhagarara akayabo ka miliyari eshatu z'amafaranga y'u Rwanda kuko ni inzu utayibona mu mafoto ni inzu ngari cyane kubazi uburyo ki ubwami bwa kera bwari bwubatswe ndetse bw'igihugu cy'u Rwanda abami bagiye bayobora ndetse n'abantu bize amateka ibyo murabizi cyane muzi uburyo ki iyi nzu yubatsemo nk'inzu z'ubwami bwa kera ariko ino nzu ko biri kuvuga ko yamutwaye miliyari eshatu murabizi abashinwa kubaka basaba amafaranga menshi kuko nawe ushaka ko bagukorera ibintu bizima niyo mpamvu n'ubundi nawe utanga amafaranga menshi kugira ngo nawe rwose bagukorere ikintu kizima uburyo niyo mafaranga yagendeye kuri ino nzu ya madamu nyakubahwa Jeannette Kagame noneho rero tugeze ku kintu bita umutekano w'ino nzu nyagasani ntange byantunguye papa anga imbere ubona wagira ngo namazuru byaje kuvumburwa ko ari intwaro irimo isani isaha iyo myenge yose uri kubona arimo amakamera ari tayari kuba yakerekana ko ari ikintu kibikije kuri ino nzu ikindi ino nzu iri ahantu hitaruye hariya nkuko nabikubwiye mu karere ka Kicukiro hara rwose niyo inzu iherere iri ahantu hitaruye asa nk'agashyamba ku buryo n'ubundi umutekano wayo kuyirinda rwose n'ubundi ari ibintu byoroshye cyane kubera ko n'ubundi yuzuranyemo abasirikare aho hafi n'ubundi mu gashyamba ni inzu nziza nyine ni nkubwira ngo nziza yakomeje kugenda iratera abantu amatiko ndetse bikaba biri kuvuga ko igihe iri buze kuba yafungurirwa rwose ino nzu izaba rwose ari inzu y'agatangaza mu gihugu cy'u Rwanda iyi nzu rwose ifite ubushobozi bwo kuba yahagarika ibisasu bitewe n'ibyari byo rwose inzu imaze kuzurara mu karere ka Kicukiro ndetse yahawe nyakubahwa Jeannette Kagame ndetse kumwubakira nk'ishimwe akomeje kugezaho igihugu cy'u Rwanda wakoze cyane rero kubana natwe muri update news n'ubundi ntugakwemba gukurikirana ibiganiro bicanga ku Nasho TV show kuri subscribe nga ku Nasho TV show ubundi tujye dukomezanya n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye ciao.